Sabrine, fata ikintu cyose ushaka. Ikintu cyose ushaka ahubwo sinzi impamvu uri kurya gusa utari no kunywa. Urafata nushaka akaji karahari, fanta irahari, ibyo cyangwa nta oranje hari. Ariko ibintu byose uri gushaka. Na ji y'umwana ndayifite. Ariko rwose kano niko keza. Aka nakumwana. Urya biswi yonyine sidafite. Umwana ugomba kumera neza nyine nawe akarya gahara. Ariko nta kibazo. None akenera n'amata nayo ndanda arahari. None akenera na fanta yo mu gicupa kinini nazo zirahari. Nukuri kandi wakoze cyane pe. Ntawakumva ukuntu nishimye none ngiye kujya abakiriya ninshaka ngene n'abakopa bose. Ariko nkomeze nanakureba nyine gusa. Ngiye kubiki papa cyiza cyane none baje bundi bari bamagaye mu nama y'umudugudu y'abantu bagiye kubaka amashuri y'abana. None nangerana none na madamu gutya none inda yaraje. Ni kugenda nk'abandi bakiri. Ako mfite umugore mwiza rwose. Ninge muntu wo muri quartier aba Yohana bavugaga. Cha. No ndabemeje. Ikizu. Umuruho ikintu ngushaka. Juza wicare gutya. Umucyo nkubita. Abakira bahita bawubona. Hasigaye tubaho ibintu, hasigaye tuve mu iduka nkugurire n'imodoka. Aho bajyavuga ati Shema. Shema niwe mugabo. Shema niwe mugabo. Mama, kuki koko mama, kuki? Ni gute wagenda utasezeye mama? Ni gute wagenda ukasiga mama? Ni gute wagenda mama? Ujya utategereje byibuze basi ngo nkusezeraho bwa nyuma. Ni gute wagenda ntari ngo ngushingure? Mama, gute wabinkora? Gute wagenda mama? Ukagenda ndakwituye ineza wangiriye. Ukagenda ndakwituye. Urukundo wanyeretse, urugamba wangwaniye mama, kuki ugiye? Mama, urampemukiye mama, sinzabye. Urampemukiye mama, sinzago. Kuki untegereza unyuze nkumva ijambo ryawe rya nyuma mama. Shema zakira shaka none bakize mu ngozi bavuga bose batamusha kizusha tima wawe bazi ko nakora ikiye dufite mu mutima w'ibintu ariko nabikora
iminsi ibiri sha wisuza ubyimba utangira unyurire nyine ariko ni byiza sha amakuru rero mashyashya ayahe makuru nyine amakuru mashyashya magi y'ijana cyangwa ebyiri gitanu tumeze mbwira kurana n'umugore kurana n'umugore rarujwembura amanywa nijoro mu rutoki ndakuzi mateme ufite ubwenge bwuzuye nubwo utangiye reka kunyurira izi neza utangiye kumbwira ngo ngofero ngo agasengeri kanjye ngo byazanye nkakuramo ndabizi si iminsi mike kandi turi kumwe hari uzi ubyimba abyimbirega nyenda ishema ahantu hose baranzi ishema ry'abasore hanyuma igihe cyakwimenya amakuru rega nanjye kugira ngo umenye amakuru nyine byose keneye kumenya iby'abagore se shabu ko byakunaniye sha ntako bimeze munagombye kuba nsanze wishimye nyine nk'umuntu uvuga uti nageze ku kintu kirenze wishimye nyine unantera ishyari nawe ndi kubona uri guseka tumeze kimwe ndi kwishimira ko maze gutera imbere mu iduka ryanjye ariko azana ibiki simara tumeze neza ahubwo sinzi kumva utari kunyakira kwama nkaruriya rumwiza shagabanyirira ari n'intuzana n'amerwa adafite ashingiye ndangura kugira ngo nze ngo iby'ubuntu se uryo ugenda wagize ngo ni cyagiye biracyari ubu nishyura imisoro ubu nishyura imisoro atangiye voka hari kera ariko humura ndashyira cyari umuntu wanjye ahubwo rero reka nkubwire rero tukiri kuva kuri ibyo bintu akosha waba uzi ko ndabizi nyine umeze neza warigiriza wambwira ubugambo ugira ntiwanatuza mu umuntu akubwire n'agahinda afite ku mutima sha burya rero kubona umugabo agenda aseka ntugire ngo tuba twishimye twese amagambo yizute muri no minzira iminsi rero irigisha icyo nicyo nandi ukubwiye ntukabona umuntu agenda aseka ngo ugire ngo waratuje ibintu byose byabaye amin nshobora kuzana ugaseka kugira ngo abakiriya babone ko ibintu ari sawa ariko ntabwo ariko biba bimeze hari henye ariko wakumva ko iminsi yose maze harigera nanarunguruka ngo ndebe ukuntu hameze ese waba wahita upfa kujyayo utyuguza wahita bakora ureka ibintu byo ndavuga kurungurukayo aho ngaho uvuga ngo meze neza ngo nsigaye ndara urara kujya amazara mu bwenge buke nsobanurira mwana icyo ngusobanuriye ni ntitumeranye neza kuva yaza ntarigera mpa ntago wumva uheruka cyageze kandi wibye nyine ntango umuntu ugira wowe ntango umuntu ugira tutazakubusa inkumva biranagucitse bigiye hanze wowe ngo ntabwo aragira ate ngo ntabwo ntarigera bizarinda vuba ubundi yarakubaye se twagize ubyubaye wamufashe kumva kandi sinjya nkwizera bananicuza impamvu nabikoranye nawe birabe ariko ibyo ntabwo nabyumva rega nubwo turi gutebya ndabizi kuba twaramufashe ku ngufu ntaho bibaza ave nyine ibyo ndikubwira ibyo twakoze ntaho bihuriye n'ibiri ku ngubu n'ubuzima noneho busanzwe arimo njya kumukoraho akabarariza ngo ntekereje ngo bamfata ku ngufu ngo akarira najya kugira gutya ngo inda yanjye ngo umwana ngo ashaka ibi ngibi ngo umwana ndakubwiye ngo ndahangayitse ku rwego nsigaye no ndara nkanuye gutya nkicuza n'impamvu namuze aho ndi kubyumva pe nanjye namwumva angana twamuhote kubyumva akoza amakosa kandi shari nkubwire noneho kame abantu babiri icyo rero nanjye noneho nicyo kimbabaza kwisanga umuntu turi kumwe nzi ko nawe wamugaramyeho icyo nacyo kintera agahinda ariko wenda nuko uri umuntu wanjye ariko ibyo nabyo biri mu bimbabaza ngize uburyo nabisibamo nanabisiba nanjye nagutera
nyine nuko uri umuntu wanjye ariko uwo muntu wawe ufunge ntuzigere ahubwo suko netse ibintu byabaye n'amasegonda ahubwo rero ndakubwira mfite gahunda yo kuzamunywera nkamunywera ku buryo nzaza ninjira mu nzu nahita naninjira hagarika aho ngaho ariko utekereza ashaka nk'umuntu w'umugabo umara ukwezi abana n'umuntu uzabanze nkubaze reba umuntu ufite utarangwa uramutse umweyo wabyagenda bisa so guhita ubibararaza ku muhanda wose ukabumva ngo nyine nzamunywera ngende nkora ibyo ngomba gukora mbirangize nk'umugabo fatishe masha nyuma yo kwivuga twagarukira kuvuga ibiki kuvuga ngo twaragiye ariko nayo ubusa nzabikora reka nkora akazi nkora akazi abakiriya batanu kuva waza nta n'umukiriya urayagaye nye waragiye sinzongera kuba habe n'inshuro imwe koko ko wumva niba n'ibyo nagucumuye ndakwinginze umbabarire ariko make a break byibuze kuri uyu muhoro w'isi ndakwiye niba ari amasomo narayize ngirira ibambe mana nyagasani mwana wanjye shema shema mwana wanjye mwana wanjye ari mwana wanjye ari hejuru mwana wanjye ari mwana wanjye ushaka kuri tuza sheri oya mbwira mwana wanjye ari mwana wanjye shema mbwira mwana wanjye ari n'umuntu kuranye kuri mwana wanjye mararira yewe ndi kumumva mararira mwana wanjye ari kuri sheri nta mwana uhari waretse nkajya kuri mwana wanjye kuko
shema ndakunyuze basi babarira ajya kureba umwana wanjye ngabanze babarira ajya kureba umwana wanjye shema reganye kureba umwana wanjye mararira ndi kumwumva yewe reganye kureba umwana wanjye reganye kureba umwana wanjye nta mwana uhari reganye kureba umwana wanjye mararira umwana wanjye reka ari kurira ubundi umwana wanjye nta mwana uhari sheri nta mwana uhari nta mwana uhari sheri umwana wanjye ari kurira ariko nta mwana uhari please umwana wanjye sheri nta mwana uhari umwana wanjye ari kurira ndi kubyumva mu matwi umwana wanjye ari kurira sheri umwana wanjye ari kurira nyine nyumva basi okay tuza sibyo sheri umwana wanjye shema umwana wanjye none se mwamugize we na muganga umwana wanjye mwamugize kuko maze mubwira ngo mwamugize njye kumuzana umwana wanjye ari kurira ndi kumwumva ari kunsakuriza mu matwi umwana wanjye ari kurira shema nshaka kureba umwana wanjye maze ndakwingiza maze reka njye kureba umwana wanjye umwana wanjye ari kurira shema umwana wanjye sheri tuza sheri nta mwana uhari nta mwana uhari sheri nkuko nabikubwiye ibintu njya mbikubwira buri munsi sheri umwana uko byagenze sibyo reka nongere mbikubwire basi twagiye ku bitaro turabyibuka sheri umwana wacu ntabwo byakunze kuba rero bamitishijemo aho kugira mwembi imbabazi nemera kubura umwana sheri nta yandi mahitamo yari ahari kandi ibyo bintu byakira imana yari yaguhaye uriya mwana izongera kubona sibyo ntabwo nari kwemera kubahomba mwembi ntabwo byari gukunda ese ubwo njye ubwo buzima nari gusigaramo bwari kuba ari ubuzima bufite ubusobanuro sorry kabisa ariko byari bimubaye kari agakobwa yari gakwiye kagegera gusa. What are you talking about? I'm talking sorry for what happened, but she deserves to be kicked out. Yeah, that's true. I find out she didn't love me. Yeah, I knew. She was after my property, my money. Man. Maria Rosa sinaguyewa Maria we iwanje se ahindutse homura iko Sabrine karibu wowe mba ndi guhamagara ese wagiye umwizoga nke rizo waguze aha ni wawe uri cyangwa ni wanjye kwa Shema sha ishema ry'abagabo mahoba no gufata hamwe aho kiriro ubwenge buke bimbe aho kiriro ubwenge buke nano waho mugabe intebe aho buza byane ibyo bintu byawe yongiyeho wowe uyu munsi ngo bagire ngo umugore yahoze
cyangwa ziri hakubwira Sabrine uri umugome umeze nka ya nzoka yashuse Eva nzi urankunda kumbe wikundira ka kabwa ngo aya kitwara ndigabe katazi no guterura itafari ngo nejide kinzo bikakandi kagiye kamenya kabani wawe kako cyane nkubwire rero reka nkubwire wa mugore nkubwire aha ni wanje nese baso wareke kuvuga we udatuma nkwica nkazakwire ndabizi mu mategeko abagore ko bamushaka ubazadufunga abagabo batumarire muri gereza nahoye kuyanje aha ni wanje ibintu byose nashatse nabimenya Bamubwira uyu munsi nakugwere namenye ukuri kose mbese nakoze iki kandi bamubwira ndi umugabo ariko njye nakuzanye kugira ngo ujye ukora inshingano nk'umugore umpe ibyo nshaka unezeze mu buriri ariko ntabyo ukora n'ubundi nameze nk'uwazanye indaya mu rugo rwanjye n'umwana nari nzi ko nzaniye nawe wamukuyemo kubera abandi bagabo bawagiye ceceka none ni seseme umugore n'uwabyaye agaheka konse ariko wowe ndabona umeze nk'icyo ntazi imbere yanjye sito kwasi unateye ni seseme ariko shari uje kakubwire Sabrine kera nabona ko uri umuntu muzima kumbe ntiwigeze unkunda ahubwo wari warabuze ukugira inda igera iriyibona umaze kuba iciro ry'imigani uravuga ngo bereka ngo shema ngo wabonye amafaranga wakize akiri muto ngo gende ngiwiwe ariko shaka ntacyo reka nkubwire yewe kubera n'ubundi ninaniriwe kandi mfite n'ubushobozi tugende mu rugo urabona ntari mu kazi ubundi wowe akazi ni akanye iduka ni ryanjye turagenda mu rugo cyangwa nawe unyweshe none uje wamenya ko I was long. Yeah, I told you, never understood what I was talking. But now, I think you understand. But be sorry, really sorry. No, I'm sorry, bro. I find out she was out my property, my money. She didn't love me. Bro, I caught her cheating on me in my bedroom. Really? Imagine, bro. Anyway, what can I do? She's rich. Yeah, she's a witch, she's bad girl, but life goes on. Anytime bullshit happens, but life goes on. Yeah, I have to move on. Anyway, what can I do to make you forgive me? Name anything that you want. Nothing I need beyond I need the job. Now, I need the job because I'm jobless. Okay, you need job. nahuwesha urasunika njyewe urambaza icyo wanditse uransunika njyewe uransunika wowe wanditse ubundi urambaza umva ubwire Sabrine uyu munsi akazi tugiye kugahagarika tugende mu rugo muze tujye mu rugo mu kugira ngo nshaka kujya mu rugo tugende mu rugo turamara iminsi 2 mu cyumba nimara ifa nanjye nk'abandi bagabo n'ubundi byo wariye byanjye birangije tugende cuma nje wanditse Sabrine ntutume gukubita ngakora amaraso bakamfuka umaze ntacyo kimaze muri uru rugo tugeze Sabrine nzakwice basi nzakwice Shema wamba barengeye ukande mu rugo
mu rugo. Sabrine sohoka. Sohoka. Tugende mu rugo. Cha. Unanwasi. Sohoka. Sohoka ibintu ni ibyanjye nabita byose nkarangura n'ibintu. Hari ikintu wazanye usibye inda gusa wazanya.